Ndabashuhuje mwese aho muherereye, nizere ko mumeze neza nk'uko mbibifuriza, muri kumwe na Habimana Valens. Mukore subscribe, mukore share na like kugira ngo mutere iyi nkunga y'icana, murakaza neza. Ubushize twarebeye hamwe rero unit 6 ariyo yavuga kuri wave particle duality ndetse yavuga no kuri Heisenberg uncertainty principle. Uyu munsi tutarebera hamwe unit 7 ariyo ivuga kuri atomic structure, ariko turavugaho ibyo bita quantum model of an atom. Wave particle duality rero twarayibonye ubushize, tubona na Heisenberg uncertainty principle. Twabonye yuko muri wave particle duality particles zitwara both as particles ariko zikagenda nka wave, ko zitagenda umujyo umwe. Twabonye ko kandi ushobora kumenya speed ya electrons, ariko ntushobore niba wamenye speed ntushobora kumenya aho electron iherereye, cyangwa se niba ubashije kumenya position aho electron iherereye ntushobora kumenya na speed. Ubwo ntushobora kumenya speed cyangwa se speed na umuvuduko electron igenderaho naho electron iherereye, byose ngo bimenyere icyarimwe. Ushobora kumenya kimwe ariko ntabwo ushobora kumenya umuvuduko electron iri kugenderaho ngo umenye na position yayo icyarimwe, kubera yuko electron behavinga nka wave particle. Nuvuga ngo ni particle ariko igenda nka wave. Umunsi rero turaza kurebera hamwe unit 7 ariyo ivuga kuri atomic structure, ariko turaza kureba hamwe ibyo bita quantum model of an atom. Nyuma rero iyi unit 4 tugomba kuba tuzi cyangwa se dushoboye gusobanura ibyo bita quantum mechanical description of electron in atom. Turadushobora gusobanura description ya electrons muri atome mu byo bita quantum mechanical. Turaba kandi tuzi ku describinga no gusobanura ibyo bita four quantum numbers. Turaba kandi tuzi gusobanura no gukora ibyo bita electron configuration kuri za element zose zitandukanye. Nibyo rero muri rusange turi burebere hamwe muri iyi unit 7. Ibintu byose rero muri universe byose bigenda nka waves, ahubwo nuko waves bikora cyangwa kugenda imijyi itandukanye gukora rimwe na rimwe ku bintu binini ni iri negligible, ku tuntu dutoya akaba aribwo tubasha kubona wave iri igaragara. Wave rero icyo gihe kugira ngo tumenye aho iherereye ni tureba probability. Icyo gihe tureba probability y'agace iyo wave iherereye. Ntabwo ushobora kuvuga ngo wave iri ku gapo kanaka, ahubwo wave igenda muri zigzag. Ushobora kubona wave agace iherereyemo cyangwa se probability y'ahantu iherereye, kuko yo ifite probability yo kuba muri place zitandukanye. Icyo gihe rero kubera particles za electron zigenda as waves kandi ari na particles, tuzakenera indi model. Dukeneye indi model yo kugira ngo tuzikaracterize as both waves and particles. Iyo riyo model rero tugiye kureba. Iyo model rero bayita quantum mechanical model of an atom. Iyo model iba described na equation iyo twita Schrödinger equation. Schrödinger equation rero murayibona ifite parametre zitandukanye, gusa icy'ingenzi nuko iyi Schrödinger equation ivuga ko total energy ingana na kinetic energy duteranyijeho potential energy. Ifite parameters zitandukanye, ifite Planck's constant, ifite mass electron, ifite Laplacian operator, ifite wave function kubera electron izagenda nka wave ikagira na energy. Ikindi iyi constella coordinate zitandukanye, ziriya coordinate 3 muri kubona muri bracket muri parentheses. Izo r representinga the quantity of spherical polar coordinate, spherical polar coordinate zitandukanye kwa eshatu. Iya mbere iriya mubona ya mbere representinga energy level. Iya kabiri muri energy level runaka, kubera electron behaves as a wave, muri energy level runaka habamo ibyo twita orbitals. Bivuze ngo electron iri ahantu runaka kuri energy level runaka, ariko muri energy level harimo orbitals. Orbitals rero
niyo iza representingwa n'iriya kabiri. Iriya gatatu kubera ari spherical coordinate iza representinga umubare wa za orbitals zifite forme cyangwa se shape runaka. Iyi rero Schrödinger equation yaje kuyibonera solution, aza kuyibonera solution kuri ziriya spherical coordinate eshatu. Izi spherical coordinate eshatu rero zaje kubonerwa solution, zitanga ama constante atatu ari kavari. Muri iriya spherical coordinate ya mbere haje kuboneka constante twita n, ariyo twita energy level cyangwa se principal quantum number. Ziriya constante bazise quantum number cyangwa se ziba 3 quantum numbers. Iya mbere twayise principal quantum number, izaba varia kuva 1 2 3 ko twabonye ko irepresent ka energy level, ubwo ni energy level 1 2 3 gukomeza cyangwa se ka LMN, cyangwa se tukazita energy level ya mbere ya kabiri nizo twita orbits cyangwa se tukazita shell. Iyo ni ya mbere. Constante ya kabiri rero yaje kuba kwitwa L. Iyo constante ya kabiri ikaba ari angular momentum. Iyo constante ya kabiri rero baje gusanga irepresentinga shape ya orbitals. Dufite energy level imibare itandukanye, tukagira na shape ya za orbitals. Orbitals nazo ziratandukanye, ni nkuko mbese twaba dufite umurenge ko ufite tugari twinshi kandi dufite shape zitandukanye. Birumvikana ufite utugari twinshi cyangwa umurenge munini ushobora kwakira electron nyinshi zitandukanye. Na energy level nuko energy level nini niyo yakira electron nyinshi kuruta energy level iri ntoya, kandi energy level iri hejuru ibifitemo orbitals nyinshi zitandukanye zibasha kujyamo electrons. Iyi constante ya gatatu twise ml cyangwa bise ml, niyo iduha umubare wa za orbitals. Niba hari orbitals zifite shape runaka, n'umubare ni zingahe zifite shape. Icyo gihe tubirebera muri ml cyangwa se muri constante ya kangahe ya gatatu. Constante ya mbere rero ivaria kuva kuri 1 gukomeza. Constante ya kabiri ivaria par rapport ya constante ya mbere L. Constante ya kabiri ariyo twita E ikaba ivaria kuva kuri 0 kugera kuri n-1. Tuvuge niba n ari ku 4, ubwo constante ya kabiri izaba ari 0 1 2 3. Niba n ari 3, ubwo constante ya kabiri izavaria kuva kuri 0 1 kugera kuri 2. Constante ya gatatu yo ivaria nayo uhereye kuri constante ya kabiri ariyo L, ikavaria kuva kuri -L kugera kuri L+1. Ivaria kuri -L kugera kuri +L, not L+1. -L to L. Ya mbere rero nkuko twayibonye twayise the principal quantum number representinga energy level electron iherereyeho zikaba zitandukanye. Iya kabiri yitwa orbital angular momentum quantum number, ikaba ari yerekana shape za orbitals. Habaho shape zitandukanye, tugira shape S, tukagira shape P, tukagira shape D na shape F. Niba L ingana na 0 tuba dufite shape S, niba L ingana na 1 tuba dufite shape P, niba ingana na 2 tuba dufite shape D, niba ingana na 3 tuba dufite shape F. Iya gatatu rero niyo twita magnetic quantum number, igaragaza n'ubuhe mubare wa za orbitals zifite shape runaka. Niba dufite shape S umubare wazo zingana gute, n'ubuhe mubare wazo. Shape P n'ubuhe mubare wazo. Shape D n'ubuhe mubare wazo. Shape F n'ubuhe mubare wazo. Umubare wa za orbitals zifite shape runaka, iyo niyo bita magnetic quantum number cyangwa se quantum number ya gatatu. Haje kwiyongeraho quantum number ya kane ariyo tuzita the spin quantum number. Muri buri orbitals hajyamo electrons ebyiri. Izo electrons ebyiri zigomba gutembera mu buryo butandukanye. Imwe nibigenda umujyo umwe, yindi zagenda muri opposite direction. Ariyo mpamvu quantum number ya kane igira value ebyiri, either -1/2 cyangwa se +1/2. Bivuze ngo imwe igenda half muri direction imwe, iyindi kagenda half muri opposite direction. Buri orbital igiramo electrons ebyiri gusa. Urebye rero tugiye kureba ama shape ya orbitals, tugira shape S abari spherical, murayibona. Shape P nayo murayibona, shape P nayo murayibona uko bimeze. Turebe shape D na F nazo ni kuriya ziba zimeze. Murabona na ama shape atandukanye. Umubare wazo rero nazo uratandukanye. Katuvuge wenda ko duhereye kuri n ingana na 4.
niba turi kuri energy level ya 4 n ingana na 4 ubwo tuzagira L zitandukanye. Tuzagira L ingana na 0, tugire L ingana na 1, L ingana na 2 na L ingana na kangahe na 3. Aho ni kuri igihe dufite N ingana na 4. Nituba dufite L ingana na 0 tuzaba dufite shape ya S. Nituba dufite L ingana na 1 tuba dufite shape ya P. L ingana na 2 tuba dufite shape ya kangahe ya D. Na L ingana na 3 tuba dufite shape ya F. Ariko noneho nitujya gushaka umubare wazo tuzareba ngo L ingana na 0 tugifite umubare wazo wa zingahe. Icyo gihe tuba dufite imwe yonyine gusa, kuko umubare wazo uva kuri -L kugera kuri +L. Niba dufite L ingana na 1 umubare wazo tuba dufite shape P. Umubare wazo ni uwuhe? Tuba dufite umubare wazo ungana na -1 kugera kuri +1. Ubwo ni -1 na 0 na 1. Ubwo tuba dufite zingahe? eshatu. Bivuze ngo shape P tugira 3 orbitals. Niba dufite L ingana na 2 tuzagira ni shape D, ariko se ni zingahe? Zizabarira kuva kuri -2, -1, 0 na 1 na 2. Ubwo ni shape ni zingahe? Ni shape ya D ariko ifite orbitals zingahe? eshanu. Niba tugiye kuri shape ya F L ingana na 3 ubwo zifite zingahe? Ni -3, -2, -1, 0 na 1 na 2 na 3. Ubwo dufite zingahe? Orbitals zirindwi. Mu by'ukuri rero S shape kuri buri energy level tugira imwe, L shape kuri buri energy level tugira eshatu, cyangwa se P shape tugira eshatu, nako D tugira eshanu, F tugira zingahe? zirindwi. Tugira kuri buri energy level tugiraho shape ya S ni imwe, shape ya P tugiraho eshatu, shape ya D tugiraho eshanu, na shape ya F tukagira zingahe? zirindwi. Ubwo turebye umubare wa za electron, niba S buri orbital igiramo electron ebyiri, ubwo kuri buri energy S ijyamo ebyiri, ubwo P kubera ari eshatu tuzagira electron zingahe? esheshatu. Ubwo D kubera ari eshanu tuzagira maximum electron 10. Ubwo F kubera ari zirindwi tuzagira maximum electron zingahe? 14. Aho ngaho turi kuri energy level imwe gusa. Ubwo muri buri orbitals electron zigenda zizenguruka zikora opposite. Ubwo spin yazo imwe iri -1/2, iyindi kagira +1/2. Zero nizo shape, bivuga ngo S shape igira orbitals imwe ikajyamo electrons ebyiri. Shape P nkuko tuyibona nayo ibamo electron ebyiri muri orbital imwe gusa, ariko tugira orbitals eshatu. Bivuze ngo nubwo turi kubona hano iyi ni orbital imwe, ariko ubundi P ziba ari eshatu. Ubwo zizajyamo electron eshatu zifite orientation zigize gute? zitandukanye. Nitujya kuri D nayo iyi ngiyi ni orbital imwe ibiriho electron ebyiri, ariko D ni eshanu, zizajyamo electron 10. Tuzazikombina zose ari eshanu, zifite orientation zitandukanye. Iyi ni shape ya orbital imwe hano twerekana. Naba F iyi ni orbital imwe gusa, ariko ziba zingahe? Ziba ziri zirindwi. Ubwo zizakira electron zingahe? 14. Iyo rero tuvuze electronic configuration tuba tuvuga uko gutondekanya electron mu ma energy levels no mu ma orbitals. Nibyo twita electron configuration. Energy level iriho zingahe? Ya mbere, iya kabiri iriho zingahe? Ya gatatu iriho zingahe? Muri orbitals harimo zingahe? Ibyo nibyo bita electronic configuration. Ni distribution of electron in different energy levels. Icyo gihe dukurikiza amategeko atatu. Itegeko rya mbere nibyo bita Pauli's exclusion principle. Irya kabiri nibyo bita stability principle. Irya gatatu nibyo bita Hund's rule. Izo ni factors eshatu dukurikiza dutondeka ziriya electron muri energy level no muri orbitals. Pauli's exclusion principle ivuga yuko buri atome ifite unique quantum numbers zitandukanye. Nta atome n'imwe ihuza n'indi quantum numbers zayo enye. Twabonye ko quantum number enye, twabonye principal quantum number ariyo n, tubona the L ariyo quantum number igaragaza shape, twabonye iyindi ML igaragaza number zaki za orbitals, tubona naki na spin quantum number uko ari enye, N, L, ML na MS. Ntago rero electron ebyiri zishobora guhuza izo quantum number enye zose. Zishobora guhuza eshatu, ariko iya kane ya spin ntiyahura
kuko zispininga muri direction igize gute itandukanye. Iyo niyo bita Pauli's exclusion principle. Bivuze ngo buri electron igira 4 quantum numbers zayo, ishobora guhuza 3 n'iyindi, ariko ntago enye zose zishobora kugira gute zishobora guhura. Iyindi ya kabiri niyo bita Hofbard principle cyangwa stability principle. Iyi ngiyi itubwira yuko energy zifite energy orbitals cyangwa se zifite energy ntoya arizo zibanza kuzura. Bivuze ngo uko ushyira electron muri orbitals izifite energy level ntoya nizo zibanza kujyamo electron. Bivuze ngo hamanza kuzura 1s 2p 3s na 3p, izindi zikaza nyuma. 1s ni imanza mbere, 2s kaza kurikiraho, 2p kaza kurikiraho. Ntabwo electron ishobora kujya muri high level zitaye lowest energy level. Iyo twuzuza electron duhera kuki kuri lowest energy level. Ya gatatu ni Hund's law. Hund's law tubwira yuko electrons iyo zuzura muri orbitals zifite the same energy level. Urugero nk'izi ngizi za 2p murabona ni orbitals eshatu kandi zose zifite same energy level. Icyo gihe ntago electron zishobora kuzura ari ebyiri muri orbital imwe mu gihe hari orbital yindi iri empty tuzuye. Ahubwo uramanza kuzuza electron imwe muri buri orbital, noneho ukabona kuzuzaho iya kabiri. Iyo ni Hund's law. Ayo niyo mategeko dukurikiza twuzuzamo electrons. Tuzarebera hamwe exercises uburyo izo za electron tuzazo ntiyo gukora electronic configuration ya atoms twifashishije ariya mategeko. Uburyo rero tuzuzuza dukoresha mothering rules. 1s 2s 3s 2p gutyo. Kare agafresh yo niko kurikiza ukugenda uzigira uzitondekanya. Uko kare agafresh gakurikirana niko no muri exercise tuzagenda tuzikurikiranya uko energy level yazo igenda ikurikira. Habaho exception ku byo bita transition methods, nizo bita lanthanoid and actinoids. Ntago zikurikiza iriya rules tubonye, ahubwo tuzareba izindi rules ushobora gukurikiza nka Janet rule or diagonal rule, ivuga yuko n+1 value ziba filled izifite n+l value ntoya ziba filled before izifite l+l value nini. Ibyo nabyo tuzabireba ni tujya gukora exercises. Namwe ni mujya ku exercise mutangiye gukora electronic configuration ya lanthanoid na actinoid, muzabona yuko iyi rule itubahirizwa. Iyo rero niyo electronic configuration. Ariko dushobora kwibaza tese ibyo bintu byose turi kuvuga za atome za electron ubundi byavuye he? Mu by'ukuri rero ibi bintu byose byaje nyuma ya Big Bang. Mbere ya Big Bang ibintu byose byari biri mu kantu gatoya. Byari biri mu kantu gatoya cyane. Icyo twita energy, icyo twita matter, icyo twita time, icyo twita na espace cyangwa se space, byose byari biri mu kantu kamwe. Big Bang rero yabayeho mu kera cyane, hashize imyaka ibihumbi 13.7 billion cyangwa se miliyari, imyaka 13.7 y'imyaka. Ako kantu kaje guturika. Kaza guturika, ibintu byari birimo byose bivamo, kaza gutanga icyo twakwita quarks, gatanga na electrons. Quarks rero zaje kwihuza, ziza gutanga proton na neutron zazindi twabonye ziri muri nucleus. Noneho izo proton na neutron zitanze hamwe na electron ziza kwihuza zitanga ibyo bita atome. Atome rero nazo zaje kwihuza zitanga ibyo bita element ziza kwihuza zitanga molecule na compound. Ibyo bintu rero nyuma ya Big Bang byaje kongera kwihuza nyuma, ariko biza gutanga ibi bibumbe n'ibindi bintu byose tubona biriho ubu ngubu. Tuzarebera hamwe se element ni iki, molecule ni iki, compound niko twabonye atome. Byose byari biri mu kantu kamwe muri Big Bang. Energy, matière cyangwa se matter, time na espace cyangwa se space byari biri ahantu. Nyuma ya Big Bang imaze guturika, byaje gutanga quarks na electron. Quarks ziza kujya ahantu hamwe ziforma icyo bita proton na neutrons. Noneho electron, proton na neutron zose zijya kwihuza zitanga atome twabonaga ifite structure twabona nyahari. Ibintu byose rero byabiboneka n'ibitaboneka bigizwe na twa atome nyine twabona. Twa atome tuza kwihuza dutanga element. Tuzareba uburyo atome zihuza zigatanga element niki, molecule niki na compound niki.
murumva rero ko niturangiza kubona ubu ngubu turangije kureba structure ya atome, ubutaha tuzareba noneho uko ibintu byihuza gute, za atome na molecule na compound zo zihuza gute. Tuzagenda tubibona uko igihe kizaza kiza. Mujye mukurikira iri somo rya chemistry, ni isomo ryiza kandi dusobanurira uko ubuzima bumeze, uko ibintu byabayeho, uko ibintu bigenda bihindagurika, tukamenya by'ukuri ibintu tubana nabyo, cyangwa se twebwe turi bande, ibyo tubana nabyo ni ibiki.